شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maje gushimira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala amahoro n'imigisha bibane kandi usekare kwa sozereje imwe n'abahanuzi nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam we nabiwe abasangira ngendo be abamukurikiye ndetse n'abazamukurikira kugeza ku munsi wa nyuma usaba Allah subhanahu wa ta'ala kudushya muri abo Allahumma amin. Tubavandimwe nimunyemerere umunsi wa none turebeye hamwe ku ndwara imaze gufata abantu benshi, indwara ikomeye abantu benshi bamaze kwandura cyangwa se bamaze kurwara, iyo nta yindi ni indwara y'ubwibone. Ese iyi ndwara yayikwiye kumwemera Imana yuko ayirwara bagandukira Imana? Ubwibone si bwiza kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo akunda abibona. Rushingiye ku mvugo za bamwe mu bamenyi batubwira yuko al-kibru cyangwa se ubwibone libasullah, ni umwambaro wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo bikwiye rero yuko nkawe nk'umugaragu ujya kwambara umwambaro w'Uwiteka wakoremye Allah subhanahu wa ta'ala. Nimunyemerere turebere hamwe qissa iri buze ishimangira ibyo ndimo mbabwira kuri ba bandi basuzugura abantu bitwaje ibyo bari byo. Ugasanga umuntu asuzuguye umwana mutoya, ugasanga umuntu asuzuguye umuntu bitewe n'uburyo cyamubonamo. Ese byari bikwiye kumwemera Imana? Kuri njye uko mbibona ntabwo bikwiye, nshingiye kuri aya ndetse na hadisi n'imvugo zabami. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. أنت تبى فان دمي بني تشوهرو هو كنا يبغيه جاربي كي يكون جنا ويكو تونا يكو ينغوا على يبغي يبونه إذا كي يكون عنق كمغي مرمانا نمونيا مرتوري بره هم قصة يومي مو من يبابا يهو ومو من يزنرج لمالك ابن دينار. Uyu mumenye tujye kurebera hamwe qissa y'uburyo ki yasuzuguye umwana mutoya, hanyuma byaje kugendeka bite nyuma yuko yakoze iki gikorwa? Ese niki yaje gukura kuri uyu mwana cyangwa se niki yaje kumwigiraho? Igihe kimwe marra yawman ala sabi, uyu mumenye Malik ibn Dinar yaje kunyura cyangwa se yaje gutambuka ku mwana walam yusallima alayhi, hanyuma kumutambukaho ntabwo yigeze amuha salamu. Hanyuma ageze imbere ye gatoya amurenzeho gatoya fadhakara anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana yusallimu ala sibyan, aza kwibuka yuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yajyaga ihereza abana batoya salam ndetse ikanabiyegereza kugira ngo ibere ku rukundo. Faraja'a wa sallimu alayhi, aranije aragaruka amuha salam aramubwira ati ya walad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hanyuma umwana amaze kwikiriza iyi ndamutso nta kindi cyabaye. Uyu mumenyi yashatse kugaragariza uyu mwana yuko amuri hejuru, hanyuma ashaka kumubaza ibibazo bigiye bitandukanye kugira ngo nyina mwereke yuko ari umwana. Hanyuma uyu mumenyi mu kugira ngo agerageze uyu mwana yaramubajije ati ya walad, yewe mwana mutoya, mal farqu bayna al aqli wan nafs, ese ni irihe tandukaniro riri hagati y'ubwenge na roho cyangwa se umutima? Hanyuma uyu mwana nta kindi kintu yamubwiye, yamusubije bijyanye n'ibyo bari bahuriyemo. Uyu mwana yamubwira ati ya alimul jalil, yewe mumenyi w'icyubahiro, wowe uri mumbaza kubwenge ndetse na roho cyangwa se umutima? Al-aql an-nafsu, ati mu by'ukuri umutima cyangwa se roho hiya allati mana'atika bisalami alayya, yakumvishije y'ukuri igitangaza, ikumvisha yuko uri hejuru yanjye, hanyuma bituma utanurira salamu. Amma al-aql, ariko mu by'ukuri ubwenge uri mumbazaho hiya allati amaratika bisalami alayya li'annaka dhakarta anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana yusallimu ala sibyan faraja'ta wa sallamta alayya, ati mu by'ukuri hanyuma ubwo bwenge urimo umbazaho aho butandukaniye na roho nuko ibyo bwakwibukije yuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaherezaga abana batoya salamu kandi nta nicyo byigeze bimuhungabanyaho. Thumma raja'ata wa sallamta alayya, hanyuma uza kugaruka umma salam. Umenye aje gutungurwa aratangara aravuga ati wa mwana mutoya urimo urakina n'igitaka, niwe ufite amagambo meza meza atyo? Hanyuma aramubwira ati
ولما أنت تلعب بالتراب أسنو كويرتي وامغان نوري مولاكنا نجيتك. فقال له إيوانا مبقاتي يا عالم يا ممني لما عرفت أنني خلقت منه وسوف أعود منه لا بد أن ألعب بالتراب. أتي مبذكري نما يكون من يكون رمنا مولاكنا hanyuma nzanagisubiramo nta mpamvu n'imwe yambuza kuba nakina nacyo. Subhanallah, ubimenye ratangara. Hanyuma aramubaza ati ya wala kibazo anishutse nyuma yamubajije yamubaza ati iyo mwana mutoya w'umuhungu walima ahyanan araka tabiki wa ahyanan araka tadhhak ese no kubera iki rimwe na rimwe mubona uri murarira uri muririza hanyuma ubundi nakubona urimo uraseka. Mwana yamusubije neza aramubwira ati ya alim ya mumenyi lama zakartu rahmat rabbi fadhahiktu walama zakartu azaba fabakaytu. Niyo mpamvu yaramubwiye ati ya mumenyi nta yindi mpamvu umbona rimwe na rimwe ndimo ndaseka ubundi ukambona ndimo ndarira iyo nibutse impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bituma nishima nkaseka. Walama zakartu azaba ariko mu by'ukuri igihe cyose nibutse ibihano by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bituma cengurwa ntarira cyane. Iyo niyo mpamvu yonyine ituma ibyo byose bibaho. Mugandukira mana uyu ari umumenyi ukomeye ariko mu by'ukuri nk'uko umumenyi ahora ari umumenyi yaje kugaruka yibutse imvugo y'imwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yuko yasuhuzaga abana araza hawa mwana muto ya salam. Ariko mu by'ukuri mugandukira mana ntago bikwiye kuri njye nawe yuko dusuzugura umuntu twitwaje icyo turi cyo. Niba uri mukuru ntago bikwiye gusuzugura umwana kuko ntago uzura mwana bita iki n'icyo akurusha. Niba ushaka gusuzugura uwo kwigisha cyangwa se ushaka gusuzugura umusaza bitewe cyangwa se umukene uganirukira mana ntago bikwiye kuri njye nawe yo kubyo ngibyo biturangwaho. Ahubwo wamenye imana tubwira ati yanbaghi lil mu'min ahubwo birakwiye kumwemera mana idha ra'a ahadan igihe cyose abonye umuntu uwo ari we wese yuko amubonamo annahu afdal min yuko abona yuko uwo muntu ari mwiza kumuruta la yanbaghi lah ntabwo bikwiye ku muntu w'umwemera mana idha ra'a ahadan igihe cyose abonye umuntu yuko akwiye kumubonamo yuko ari umuntu uciyitse umuntu uri hasi cyane bal huwa afdal min ahubwo birakwiye ntawe nk'umwemera mana yo kubona runaka ukabona yuko ari mwiza koko. Muganirutsa mana ese kuri babandi basuzugura abantu yo kubera ko batize abandi basuzugura abantu kubera ko bafite ubushobozi buke abandi basuzugura abantu kubera yuko ari abasaza abandi basuzugura abantu mu ngeri zose zigiye zitandukanye ese abantu bamenye bavuga iki. Inshallah ta'ala nimunyemereye dusoreza ahangaha tuzakurikirane icyo cya kabiri cy'isomo ryerekeranye n'ubwibone. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.